bakunze ijwi rya Amerika ndabasohoje aho muri hose Netienne Karekezi hano I Washington mwese kandi bahaye ikaze mu kiganiro muri sanga cy'uyu munsi iki ni ikiganiro cya cyenda muri sanga tuganira kuri kudeta yabaye mu Rwanda ku itariki ya 5 y'ukwezi kwa 7 1973 iyo biza kuba umuryango wa Kinyarwanda wo hambere wabyaye ugatunganirwa umwana wavutse yari kwitwa Nyabyenda mu mibereho y'Abanyarwanda n'ahandi ku isi hari benshi babuzwa ubuzima ntibabashe no kubona umwana wabo n'umwe cyangwa bamubyara ntibamurere ngo bamubone akura n'ababyare abanyarwanda batari bake ibi babinyuzemo abandi kandi baracyabibamo aha ariko turavuga amateka kimwe n'abakunda amahoro kandi bakayaharanira radiyo ijwi rya Amerika isanga mu nzira zishoboka zo gusohoka mu bugome n'ubwijanyi bwakwiriye abanyarwanda mu bihe bitandukanye n'amateka yabo ari ukubishyira ahagaragara kwerekana ubwi bwabyo guhishira amateka guhishira ubwicanyi cyangwa se ubundi bugizi bwa nabi abanyarwanda bagiye babona bibakorwaho cyangwa bikorwa ku babo ku bihe bitandukanye ni ukubika intege umwe mu babuze umutwe wo muri iyo kudeta yagize ati kubwamagana mu bwicanyi ni ko guha ubuzima umwanya ukwiye icyo ijwi rya Amerika risaba twumva muri uyu mwanya ni ukwibukiranya ko kuvuga ukuri kw'amateka bitandukanye cyane no guteranya cyangwa se guhimba amateka kugeza n'aho iyo yahimbwe yemezwa bayabayemo bo ubwabo ntibahabwe umwanya wo kuyavuguruza mu mvugo ugezweho yitwa gutekinika ahubwo twibukiranye ko kubaka amahoro n'ubwiyunge bisaba ko wa mugani w'abanyarwanda uwarigaye ari buribara aho kuribarirwa n'utarajyanye intego yacu rero ni uguteza imbere umuco wo kuganira guhuza abanyarwanda no gutanga umusanzu ku ndoto y'ubumwe n'ubwiyunge hagati yabo nibyo soko y'amahoro arambye nituze ku mutima nanone turaha ijambo mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana arakomeza ikiganiro urakoze cyane Etienne Karekezi nk'uko mwakunze kubikurikira twahaye cyane ijambo abofishiye babiri muri batatu bakiriho bari bagize komite y'ubumwe n'amahoro yakoze kudeta abo ni Colonel Laurent Serubuga na Colonel Aloyse Simba bombi bari bakiri iba majoro umwe mu bakiriho Colonel Bonaventure Ntibitura niwe utaritabira ibiganiro byacu ariko ntimuzarambirwe kuko twifuje kumenya ibyabaye babitwibwiriye mukanya Colonel Simba aragaruka mu kiganiro adufasha gusubiza ibibazo mwakomeje kwibaza muti ko Juvenal Habyarimana yari inshuti ya Kayibanda kandi ko Kayibanda yakundaga Habyarimana byagenze gute kugira ngo Kayibanda yitaba Imana atagira kivurira ku buryo yagombaga kwitekera kwishakira inkwi yo kwitekera hanyuma ariko ubwo tukohereje dogiteri akingeneye ngo ajye kureba dogiteri akingeneye yavuyeyo yatubwiye nyine ko ameze nabi Perezida Kayibanda kimwe n'abayobozi bakuru bari muri leta yibarezwe icyaha cyo kugambanira leta urukiko ruteranira mu Ruhengeri ku itariki ya 12 Kamena umwaka w'1974 siko haba harabaye urubanza kandi waregaga yari Kavaruganda Kavaruganda Yosefu yari umushinjacyaha yunganiwe na Theoneste Lizinde wari umukuru w'ibiro by'igihugu bishinzwe iperereza na Leta Nshima Barezi umucamanza mukuru yari Major Bonaventure Ntibitura ubu ni Colonel uri mu zabukuru muri iki kiganiro murumva bwa mbere umuntu wari mu buyobozi muri leta ya Kayibanda wemeza ko ari mu bateje imvururu mu gihugu nicyo zari zigamije Nabitumaga no muri Sirote Directeur General de Sirote yari Colonel Kanyarengwa. Turumva umwe mu birukanwe mu mashuri ubu ni impuguke wigisha muri kaminuza arasesengura icyo yumva cyaba cyaratumye kudetiba. Wibuke ko Kayibanda bamukuyeho yagombaga guhindura nanone manda yako manda ubundi zari manda ebyiri yaragiye kwiha noneho manda indeterminée. Abanyapolitiki bafunzwe nyuma ya kudeta batungwaga n'iki cyane cyane ababaga bakiri muri za kasho batarajyanwa muri gereza nkuru amakuru twamenye nuko bahabwaga ku iposho ry'abasirikare bo mu kigo cyo mu mujyi bafungiyemo murumva uwabagemuriye akabizira ntabwo nire kureka abantu ngo bitwe
kubagaburira umwe mu mpfubyi z'abanya politiki bize amategeko afite uko asobanura icyaha cyakozwe kuri abo banya politiki icyaha cya leta nk'uko kiba ari icyaha kiri drode sociale kuko kiba cyahungabanyije n'abaturage izo nizo ngingo nkuru twabateguriye muri kino kiganiro cy'uyu munsi muri isanga Muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro cy'uyu munsi turagitangirira ku rubanza rwabiri mu rukiko rudasanzwe rwateraniye mu Ruhengeri ahitwa Musanze muri iki gihe. Urubanza rwaburanishije Perezida Grigori Kayibanda n'abandi bari muri leta ye. Urubanza rwatangiye ku itariki ya 12 Kamena umwaka w'1974. Urwo rubanza rwarangiye ku itariki ya 2 Nyakanga uwo mwaka rusabira igihano cyo gupfa Perezida Kayibanda n'abandi batandatu bari muri leta yaribo Godefroid Nyiribakwe wari umunyamabanga wa leta iri ntari kure wari umunyamabanga mukuru muri presidence Alipe Hodari wari umunyamabanga wihariye muri presidence Melchior Gasamunyiga wari umuyobozi mukuru muri presidence na Lieutenant Habimana Siridio wari ushinzwe iperereza ijwi rya Amerika rifite icyizere cyo kugera bidatinze ku nyandiko zuzuye z'uru rubanza nuko bimwe mu bihugu by'amahanga byarukurikiranaga tuzabibagezaho turizera ko Colonel Ntibitura Bonaventure wasabwe kuba umucamanza mukuru kubera ko yari umwe mu bakoze kudeta ari umwe mu bagize komite umwe n'amahoro urwego rukuru rwa leta azatubonera akanya mu gihe abo baburanaga bamwe bari muri gereza ntibashoboraga kwitaba kubera ko nta ntege bari bafite kubera inzara n'uburwayi abandi bari barapfuye mbere yuko urwo rubanza rutangira wari prefe mu Ruhengeri Kabanda Celestine yimuriwe kuyobora prefetura ya Gikongoro asimburwa na Prote Zigiranyirazo wari ku Kibuye yaraje gukora iki arabanza kutubwira ibyazi kuri urwo rubanza nzi ko harabaye urubanza kandi waregaga ndatekereza ko yari kavaruganda niwe waregaga bo ubwo rero amaze kurega urubanza rumaze gucibwa sinzi niba hari role administratif yari afite ku byerekeye prisonnier je ne crois pas aho rero niho ubwo nyine bagiye baba izina ryanyu riza ariko nyine nkavuga nti nkawe nka prefe wa Ruhengeri wategaga prefetura ifungiyemo abanyapolitiki bakomeye ntabwo wigeze ugira kanunu ngo umenye aho bafungiwe uko bafunzwe ntabwo wamenya aho bahambwe ntabwo uko bapfuye ntacyo ugeze umenye ndakubwira ko nta muntu washoboraga kwimisa mu bintu bya prisonnier politique ari umusivili nta muntu washoboraga kwimisa mu bintu bya prisonnier politique eta yarisibye gusa bizinde ibintu yakoraga muri sirote nta munyarwanda wundi nta munyarwanda sirote umusivili rero n'abasirikare ndibwira ko ntawe ashobora kugira ikintu avuga kuri Lizinde no. ariko wowe Lizinde avuga ko wamutegekaga aravuga ati zigira nyirazo yarantegekaga ageze mu Ruhengeri sinanahageraga niko yasize abyanditse avuga yuko wowe wari ufite imbaraga zikomeye avuga ati ni mu musaza wa muka perezida bari bamuzanye hano kugira ngo mbese n'izo mfungwa zicungire hafi perezida agira ngo hatagira n'umuntu uzazikoraho hatagira n'uzapfa azana umuntu yizeye kugira ngo abarinde iki kintu koko perezida yaba yaragusabye kumurindira abantu kugira ngo atazagira upfa kubera ko perezida yavuze ko byamubabaje amaze kumenya yuko abantu bapfuye bo abantu bashoboraga kwibwira yenda ko simbizi kwa ari mission special uretse ko le domaine le préfet ubundi aba ari responsable superviseur wa les services muri préfecture ariko hari ibyiciro by'abakozi bakoraga muri préfecture préfet atagiragaho ijambo na busa atagiragaho control atatangagaho raporo atagiragate
na abacamanza abantu muri service judiciaire na abacamanza ubwo n'aba prisonniers bien sûr inzego zose magistrature assise magistrature debout ntabwo préfère abafiteho quoi que ce soit bien sûr en premier lieu abasirikari en premier lieu abasirikari abo ngabo nta jambo préfère afite ku musirikari niyo yaba ari de grade niyo yaba ari caporal nta jambo nta tegeko nta control préfet yashoboraga kuba afite sirtoire umusivili yindi gihe hari abaprefe b'abasirikari icyo gihe c'est peut-être autre chose kandi byabaye mu gihe muri periode yakurikiranye na coup d'état amezi nk'atatu hanyuma kuri amezi atatu nibwo hagiyeho abaprefe b'abasivili. Hari umunyapolitiki mwabamwibuka uwo muri 73 wafunzwe nyuma ya coup d'état kubera ko mwari député mwari mukuze hari ibintu mwari muzi hari umunyapolitiki mwibuka mukavuga muti aba ngaba bambiye ko bari bafungiye mu Ruhengeri mu gihe nari préfet. Ega urashaka ko mubwira ngo ibi nabambizi ibingibi narabikurikiye ibingibi c'était un domaine tudagwa abantu ba civil batagomba kujyamo ibintu byari zinde ibintu byari zinde nta muntu washoboraga kubijyamo ari umusivili n'abasirikari simbizi j'ai l'impression ko n'abasirikari nta wajyaga mu bintu byari zinde yategekaga hose yategekaga abaministre antuka twese twaramutinyaga ibintu byari zinde abantu bose babigenderaga kuri mu nyandiko Theonestiri zinde yasize haraho yavuze ngo Monsieur Zigira Nyirazo wari préfet ku Kibuye yajanywe mu Ruhengeri wari ministre wa interieur w'icyo gihe ministre w'ubutegetsi bw'igihugu w'icyo gihe Kanyarengwe atabishaka kandi na directeur général wa sûreté nationale ngo ushinzwe iperereza ariwe bizinde atabishaka ati Zigira Nyirazo ageze mu Ruhengeri niwe wishakiye docteur Hakizimana Cyprien mbese koko uyu docteur nime mwamurokurise wambiye uti ndamuza ariko se wigeze ugira uruhare mu kumuhakazi hariya mu Ruhengeri. Oui, venus wereye kubyo nakubwiye kuva le début urumva noneho naba naragiye kurokurita abantu bakorana nari izinde avec quel privilège ariko hari ikintu ntumva bwana Zigira Nyirazo kuki uvugwa muri iyi dossier cyane kandi wowe umbwira ko arufite inshuti nyinshi z'abanyenduga ku mubyeyi wawe Magera yababaniye neza ko muramu wawe Habyarimana yababaniye neza biterwa n'iki icyo kibazo cyawe ni très complexe ne igituma abantu bamvuga ntabwo ari nécessairement Zigira Nyirazo baviza regime nkuko bavuga Habyarimana bo nta kunshobora kumuhunga nta kunshobora ku bamvuga tout simplement kugira ngo bankurikirane kugira ngo banduze image ya Habyarimana Habyarimana ngira ngo ubu warakurikiye Habyarimana ntabwo Habyarimana yakundaga abanyarwanda Habyarimana ntabwo yangaga abatutsi Habyarimana ntabwo yangaga abanyenduga ngira ngo ziko yari n'inshuti ya Kayibanda Prote Zigira Nyirazo ati Habyarimana yari inshuti ya Kayibanda niko byari bizwi ndetse muribuka ko mbere ya kudeta Kayibanda yasubizaga bamubwiraga ko ubutegetsi bazabuhirika ko bidashoboka Habyarimana atabirimo
byari byo mwumvisha ukuntu president Habyarimana yasabye umusirikare w'inkora mutima nyakwigendera colonel Eli Sagatwa kwita kuri president Habyarimana mwarabyumvise hano ku ijwi rya America bivugwa na Sebatware Andrea wari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu mbere ya coup d'etat nyuma kaza kuba prefet wa prefetura ya Kigali ko Sagatwa yajyaga irwerere buri munsi kureba president Kayibanda yimuriwe mu Ruhengeri mbere yo kugezwa mu rukiko nabwo Colonel Eli Sagatwa aramusuraga ku itariki ya 16 Ukwakira umwaka w'1974 nibwo Kayibanda yajyanywe iwe igitaramo agiye gushyingura umufasha we arahaguma nabwo Sagatwa akamusura ibi byose biragaragaza ko Habyarimana yashatse gukurikirana imibereho ya President Kayibanda none se yakoze iki mbeshe yaba yarahawe amakuru nyayo Colonel Aloyse Simba numwe mu bari muri komite y'ubumwe n'amahoro bari 11 aratubwira ibyo bamenye ku minsi ya nyuma ya president bakuyeho Gerigori Kayibanda nuko president Habyarimana yabyifashemo urakoze cyane kuba munyakiriye minsi ya nyuma pete Kayibanda yagize ibibazo bikomeye hanyuma turi mu nama ya komite pour appeler les nationales baje kubwira Habyarimana ko Kayibanda merewe nabi hanyuma Habyarimana yohereza Dr. Akigene kuko niwe wari umuganga we wajya kumurengera uko Kayibanda ameze ajyayo aguyeyo azaduha raporo atubwira ko Kayibanda amerewe nabi ko abantu bamukoreraga bose birukanywe ko pratiko mu basirikari bajya kumurinda birukanaga abakozi be ku buryo yagombaga kwitekera kwishakira inkwi yo kwitekera hanyuma ariko ubutoherereza dogiteri Akigene ngo ajya kumureba dogiteri Akigene yaguyeyo yatubwiye nyine ko ameze nabi batagira umukozi agwete niba duhaye raporo ivuga yuko nta bakozi bafite ko bamaze kuvuga ngo amerewe nabi twatekerezaga ko azamuha abantu bo kumufasha ariko yatekereza gapfa ngo najye kureba ibyo bintu kandi noneho abyiteho afashe abo bantu kugira ngo Kayibanda abone abamufasha icyo nakubaza Kayibanda ubwo amaze kwitaba Imana mwarabimenye aho mwari muri komite yanyu Habyarimana wabonye arabyakiriye ate afite Kayibanda apfuye twarabimenye batubwiye ko Kayibanda yapfuye turi mu nama ya komite nibo yatumye uruko tugeza nyine turacite ka tekereza ko Habyarimana azagira icyo akora hanyuma ntacyo kindi twakoze nta desiziyo twafashe ku mutwe ndamenye kuruta ko ndavuga ko nibuka ibyo ko raporo Akigene yaduhaye ariyo ya nyuma duheruka nyuma taje kumva ko Kayibanda yapfuye nk'abandi bantu bose ntabwo twongeye kubona amakuru y'ibyo hanyuma ukaba uhamya ko wabonye president Habyarimana ababajwe n'urupfu rwa president Kayibanda igihe twakoze inama no ku bindi bintu nyine ngo baza kumubwira ko yitabye Imana Kayibanda noneho mbona Habyarimana ababaye ku mutima nawe nyine avuga asa n'ufite ikimwaro yari ababaye cyane rwose babonaga ababaye kuko na se yitabye Imana ariko baraporo y'izo zizo bantu babonaga yari ababaye Kayibanda wabonaga ababaje Habyarimana mu maso kurusha uko ese yari ababaje kuko tuwe byinshi yari yararwaye afunze yari abyite kuko ashobora kumva ariko Habyarimana yari ababaye ngomba ko yarokeretaga ko apfuye kandi ko azamubaza ikiganiro twari twarateguriye Abanyarwanda ku mateka yabo kigiye kurangira hasigaye ikiganiro kimwe mbere yuko tugisoza uri mu bagitangiye nagira ngo nkubaze ubona hari icyo cyagezeho ubona hari icyo cyafashije Abanyarwanda mu mateka yabo abaganisha imbere ndetse ko hari icyo byagezeho kandi ko n'ubwo abantu bakora commandere
Nemuna and Gambari Sanuki say, Abana, Muzee Simba ndabashimiye cyane. Murakoze namwe. Washington, Ijwi rya Amerika. Prezida Kayibanda yabaye imfungwa ya mbere ya politiki mu Rwanda muri Repubulika ya Kabiri. Abari bakatiwe urwo gupfa bahinduriwemo gufungwa burundu. Prezida Kayibanda ahabwa imbabazi, ariko hari abandi benshi batamenye wirengero baguye mu maboko ya leta, bafunze, barapfa, barahambwa, imiryango yabo ntiyabimenya. Iyi dosiye tuzayigarukaho mu biganiro byacu bitaha, tureba uko leta yemeye icyaha ndetse ikagenera icyo yise impozamarira ababuza ababo. Muri kano kanya ndifuza ko musubiza amaso inyuma abo bantu bagifatwa, mwibuke ko bafungirwaga kure y'iwabo batagira ubagemurira. Twamenye ko bagemurirwaga n'ibigo bya gisirikare mu mijyi bafungiwe mu Kugisenyi. Hari hafungiwe Edi ntari kure na ba Godefroid Nyiribakwe na ba Melchior Gasamunyiga. Muribuka ko bagendeye rimwe, ari abantu bagera kuri batanu bakoraga muri presidence bajyanywe na Rizinde. Twabibwiwe na Anthony Muganga mu biganiro byacu byahise. Abo rero twabonye uwabagemuriye, ariko arabihanirwa, afungwa imyaka irenze ibiri ndetse ahita yirukanwa mu gisirikare. Icyemezo cyo kumufunga cyafashwe na etat major. Birumvikana Ijwi rya Amerika ryamenye ko akiriho, atuye mu karere ka Muhanga mu Rwanda. Oui, allô? Allô? Oui, mukomere. Nimuzengirumpatse tuvugana. Nimuzengirumpatse Anania. Ni Venuste Nshimimana hano ku Ijwi rya Amerika. Yego. Bambwiye ko ari igikorwa cy'indashyikirwa wakoze, nagira ngo tuganireho. Maze iminsi nkora ibiganiro ku mateka y'u Rwanda, cyane cyane ngaruka ku nkurikizi za kudeta muri 73. Mu bushakashatsi nakoze nza gusanga hari igikorwa cy'indashyikirwa wakoze uri ku Gisenyi. Nagira ngo nibo byemeye tukiganireho. Ndabyemera bose mushaka kongeraho. Amakuru mfite arambira ko wagerageje kugemurira imfungwa zari zihari. Ibyo nibyo koko icyo gikorwa uragikoze? Ibyo kuri rwose. Cyarabaye kuko icyo gihe uwaje warore iyo ofisi y'isomere ni yagomba kugemurira aba nyiruba politiki bari bano
hanyuma yasanga ibyo byashize akabashya za konseri nge ndabikoze ariko umuntu w'umwanzi wanjye avuga yuko ndashaka yuko bene wacu batungwa n'ibishyimbo n'umutsima bidahiye unashaka yuko batungwa na za konseri hanyuma ibyo bikuviramo gufungwa byamviremo gufungwa imyaka ibiri n'iminsi makumyabiri mbere yuko tugera kuri ukuntu wafunzwe abo bantu wagemuriraga urabibuka abo bantu wagemuriraga bamwe ndabibuka abandi ntabwo mbibuka wanyibutsamo bamwe witwa Nyiribakwe hari hari na muramu wa wari perezida Kayibanda inzira ye ntabwo ndinzi yitwa Kalisa ndetse bari bahari ntabwo nagenda nimenya amazina yabo waba wibuka igihe baviriye ku Gisenyi bajyanwa mu Ruhengeri cyangwa se bakomeje gufungirwa ku Gisenyi oya ntacyo bizwi rwose nagiye ngewe ngirayo basangayo ubwo nari mvuye muri kompanyi d'etat major i Kanombe banshagurira ku Gisenyi hanyuma ugeze ku Gisenyi gi wari officier de semaine nawe uragemura ndi ku Gisenyi niho nagemuye ni ukuvuga rero yuko ka militeri ya Gisenyi niyo yatungaga imfungwa za politiki zari zifungiwe ku Gisenyi niyo yatungaga abanyururu ba politiki bakareba n'ibishyimbo n'imitsima bihari cyo mu munyururu basanga bidahari bakabashyira za konserve wowe se wabashyiriye konserve wabashyiriye umutsima wabashyiriye iki njyewe nagiyeyo nsanga ibishyimbo n'umutsima byashize ubwo nagarutse mu kigo hari magaziniye witwaga Price Indege noneho mubwira ngo afungure bagaze azane za konserve mfata abasirikari bandi batanu turajyana bamutwaje turabashyira noneho muri yo tuna witwa ngayi nteranya asangayo niwe wagiye wandeze muri leta majoro yuko ndashaka yuko bene wacu batungwa na n'ibishyimbo n'umutsima bidahiye ngo ndashaka yuko batungwa na za konserve nuko byagenze none se igihano ninde wakiguhaye wahanwe na leta majoro cyangwa se wahanwe na komanda wo ku Gisenyi icyo gihe komanda ari havuga intore komanda yari nde barihuta none se uwaguhaye igihano ni barihuta cyangwa se ni Serubuga ninde waguhaye igihano yavuye muri leta majoro icyemezo uwitwa barihuta niwe wakoze ndetse wanditse abyoreza muri leta majoro itegeka yuko nge mba arete ubwo bavuze ko bagufunze umuryango wawe wo wagumye kuba mu ku Gisenyi byagenze gute umuryango wanjye bawuhaye imodoka kibageza bacu igitarama bahita muhanga bahita muhanga muze nagira ngo nkubaze bagufungiye he bagufungiye ku Gisenyi bagufungiye mu Ruhengeri bafungiye ku Gisenyi ubwo nimugoroba nyine banjanye ku Gisenyi hagana ku Kivu ku masaha cyenda y'ijoro haza umusirikare simuzi ngo yisohoke ngeze Kigali banjyana muri leta batware rero bambaza nyine uko byagenze babwira uko byagenze twari dufungiye ahantu bita Rukomera bukeye batujyana muri cave hasi utabona ko bwakeye cyangwa se yuko bwije uhora ari nijoro cyose ubwo aho ngaho Kigali hari hari diregiteri wa perezida w'umugome rwose arengeje abagome bose bava ku isi atwicira inzara inzara neza rwose amafi agatuma umutwe bamwe basanze barakakaye barapfuye nibwo nyine hari umufisiye umajoro wari umujyanama ngo wa perezida uwo mugiraneza niwe wabwiye uwo mudiregiteri wa perezida we nasohora abantu yaravuze ati usibye abantu bene wanyu inyamaswa zo wazivuga kuriya uwo majoro naramumenye rwose mu kanya ndamukubwira ariko arakagira imana yitwaga Benda aha ndamuruzi Benda Sabe ni umugiraneza cyane yego ategeka umudiregiteri wa perezida ngo yaje gutekesha amata nuko batekesha amata baraza n'abaguha umuntu twari kumbura umunwa
urukiko eh kuko nta ntabashobora kwibumbura umuntu ahaci imitsi nikeya hari bivuye kuri ubu majoro ubwo bagasiyo yo kujya mu ruhengeri muri special kigeze muri special ubwo se twafashwe neza cyane twafashwe neza cyane ara tugaburiraga ngiyewe ngira namahiri wose imana twari turi kumwe bamfungira mu kasho kambanda muri shefu yasanze yanditse hari ibiringiti byinshi mbese yaryamaga rwose ahantu nuko mbwira abandi banyiruru twari twazanye bari hasi ngewe na ndimwe muri etaje hejuru ngewe nageze imana nageze kwa mbanda yabaye shefu nuko umudiregiteri rwose yadufata neza cyane rwose yaratugaburiraga uyitwa gandi umudiregiteri wabagaburiraga Sembagare biranshimishije kumva umuntu uvuga neza Sembagare ubundi abantu bamuvugaga nabi bavuga ko niwe wicaga abantu abakubita inyundo mwebwe nduvu yarabafashe neza biranshimishije kumva umuntu uvuga neza Sembagare kubera ko abandi bamuvugaga nabi bavuga ko yicaga abantu yemengiriye neza rwose nakwiyo kipe yagiriye neza Hari abandi ba banyapolitiki wasanze aho muri special wibuka abo twari turi kumwe ndabibuka bamwe mu bitwa bitorwa muri prison special yo mu Ruhengeri wahamaze imyaka ingahe nahamaze uko ikigari ntabwo nahatsinze cyane ubwo nahamaze nk'umwaka n'igice hari hanyuma bakurekuye babanje kukuburanisha cyangwa barakubwiye gusa ngo itahire igendere banyanye kuburana bari bere batuye mu Ruhengeri bamaye gitwari nkura mu Ruhengeri ingeze Kigali inkuru Kigali ingeze igitaramo iwacu iyo utekereje yuko bagufunze bakuziza kugemurira abo banyapolitiki bene wanyu usanga warazize warazize ukuri cyangwa usanga wararenganijwe usanga barandenganyije kuko ntabwo nire kureka abantu ngo bitwe nizara kandi mfite uburenganzira bwo kubagaburira wakoze igikorwa gikomeye cyane ukwiye gushimirwa ni ibikorwa bikomeye mu bihe bikomeye nk'ibyo ngibyo ni ibikorwa byitwa ibikorwa by'ubutwari ineza burya uyisanga imbere turagushimiye cyane kuba wagize n'ubutwari ukemera kuganira n'Ijwi rya Amerika kugira ngo ubwire abanyarwanda ku rukundo ruruta byose urakoze ndagushimiye ndabashimiye nanjye nawe turagutumiye kurikira Ijwi rya Amerika aho uri hose haba kuri radio kuri telefone no kuri mudasobwa nawe turagutumiye ntuziheze uraritswe buri munsi tsakumi umwuka mubi wavugwaga mu Rwanda mbere ya kudeta muri 73 watezwaga hanini n'abamateka yagaragaje ko bari mwishyira hamwe ryitwaga Comité du Salut Public bari bagizwe hanini n'abanyeshuri bigaga muri kaminuza y'u Rwanda i Butare nibo bateje umwiryane mu mashuri birukana abatutsi abandi baricwa Ijwi rya Amerika yakoze iperereza ibona umugabo witwa Alphonse Hakizimana wemera ko yari mu bateje izo mvururu ubyemera ubyigamba uvuga abamutumaga nibyo bari bagamije yategekaga ibiro bishinzwe abinjira n'abasohoka ku kibuga cy'indege Kanombe muri 73 nyuma ya kudeta agiye mu biro bikuru bishinzwe iperereza akurana na Theoneste Dizinde ari no mu bateje impagarara ku munsi w'ubwigenge ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7/73 aratangira atubwira uko byari bimeze inyamirambo kuri uwo munsi Jeune Afrique yaranditse ngo finalement ngo kayibana do bane mikuru ampana ngo engenum Au costume bleu, dont le programme n'était pas prévu, s'avançait le général lui dit va-t'en, le peuple n'a plus besoin de toi. C'était moi, Hakizimana Alphonse. Ah, nous avons dit que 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 Nabo bari bazi ko ahubwo nanjye nshinzwe sekiriti ntabwo bari bazi ko ndagera imbere baje kumfata nyuma wowe ko wari uhibereye nyibwirira wowe ibyo wakoze n'impamvu wabikoze njyewe impamvu nabikoze nanjye kubwira Kayibanda
ko njewe narinaraye ndwanye n'uwitwa Ministre Minani Froduwari. Ministre Minani Froduwari yarashinzwe itangazamakuru na tourisme. Ari kuvuga ngo abanyaruhengeri ngo ni ibicucu, ngo ni ibikiga, ngo ni ibicucu. Mukubitira muri Europe muri hoteli yarebanaga na rasira yitwaga Rupishi. Noneho umukomiseri wari uhari witwaga Munyaruhango uvuka mu ruhengeri nawe wo kuri Janja. Araza aramfata abesha ministre ko mfunze ariko njye nantiwe Nyamirambo aranjana ati ija mu rugo utagaruka mu mujyi ntugaruka mu mujyi ndagushyira muri kaso noneho bukeye mbona ngo timu ble bamona kano mu birori byo kwizihiza isabukuru y'irindwi na gatatu ariko Muzehe Hakizimana hari ikintu ntarimo numva wowe waraye ukubise minisitiri eh Minani namukubise. Minani waramukubise ndabyumva. Umaze kumukubita ntibagufunga, no kuvuga ari uko mwari mufatanje mwari muhuje. Wiwi, rukora bodiyo. Mwarafatanyaga mwari muhuje mugambi. None hanyuma rero buracya mu gitondo ubwo ni ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi ni umunsi w'ubwigenge aho kuguma mu rugo uragenda nawe ujya mu birori. Nda mu birori nk'abantu. Ujya mu birori nk'abandi ari kuhageze nabwo uteza kaduruvayo. Nabwo Kayibanda ibyuma bimaze kumupfiraho ngenge nameze nk'uje kugusongereza. Sinkubahuke kubera kukuze ibyo bintu wakoraga ninde wabigutumaga ko numva wasaga n'usomborotsa cyangwa bagiraga amahane nabitumagwa muri Sirote Directeur General de la Sirote yari Colonel Kanyarengwe Kanyarengwe ndo wakubwiraga ngo ubikore Kanyarengwe rero ko ari umunyejanja ari umunyaruhengeri kuko yaje gucungurwa na rizinde nyuma ni ukuvuga rero Kanyarengwe ni wakubwiraga ngo ugende ubikore udurumbanye ibya rwiri mesite emwajagise noneho ubwo urashaka kumbwira njye kugusubiza inyuma gatoya washaka kumbwira ko biriya bintu byose byabaye imbere ya kudeta byo mu mashuri ni mwebwe mwabikoraga nitwe ubwo njyewe diplome ya 5 nari mfunzwe none se kudeta imaze kuba bahise bagufungura sibyo bagufunguye bagushinze akahe kazi bansubije muri Sirote Directeur yari rizinde Theonest Commander noneho yewe nkaba oblige yo kuraporuta ibintu byose bibi biri kuvuga kuri leta nsha iri kuvuga mu mujyi wa Kigali kudeta yarangiye abantu bakoranye na Kayibanda batangiye kubafata gerageza kumfasha kwibuka uribuka uko mwabafashe n'ukuntu mwagiye mubafunga bamwe hari igihe babafataga akavuga ngo bagiye gufungirwa mu ruhengeri bakabazanaho ese ni bande bajyanye mu majyepfo wamenye abo bafungiye mu majyepfo ni bande boku benshi baguye mu majyaruguru ni babaza na kabenshi mu ruhengeri cyangwa ku gisenge makabatireta nabi bakagira bate tu konsoro hari nk'abo twakoranaga bitwaga ba burengero Simoni bane na basembagari mwarakoranaga none sembagari twakoranye none si wowe ubirebye usanga abo bantu ninde batangaga itegeko kugira ngo abo bantu bicwe boku benshi byabagara perezidansi kamena byabagara perezidansi noneho bikaba egizekite amategeko yavaga muri perezidansi ara perezidansi abusolimo ariko se Muzehe Hakizimana ubu urashaka kumbwira yuko perezida wa repubulika Habyarimana ari watangaga itegeko ngo bajye kwica umunyapolitiki koko yesi perezida wa repubulika abwiye Directeur General de la Sirote ndashaka ko iki kiba hari ubwo cyamaru isogondo ariko bandi bavuga yuko ahubwo rizinde yabamwicanye na Habyarimana yavuze yuko babamwicanye ku rizinde yagendaga akabica Habyarimana atabizi oya ahubwo icyo gihe profite y'intumwa imwe gusa iturutse ya perezidansi noneho wawundi warabuze uburyo agaprofite niba bakubwiye umwe ukica babiri cyangwa batatu kandi bari bakubwiye umwe vous profitez de ce que la mission venait de la présidence
Ndimo ndakomeza kubitekereza kubera ko birimo birandushya kugera ngo mbyumve kubera ko dizinde ni nayo bamureze bavuga yuko bari abantu ari we wabishe dizinde nyuma yewe dizinde nyuma we ntago ziko yaje gufungwa ndabizi nuwirwa muvuna nyambo dona nje iredo munku onate mneze mata ensemble abimana nawe irete Sije bonu mwari kapiteni umjeri yetu na doze tukwala. No nese wamenya umuntu muri presidansi watangaga iryo tegeko ryo kujya kwica abo bantu akaribwira rizinde. Ini misyo kizye ya presidansi ikazi kagira kwa direkiteri general. No direkiteri general duwa egzekite. Direkiteri general nawe rero. Akaja parmi ses subalternes ne ati mukore gucyo ninde muntu wibuka rizinde yaba yarahaye nka misiyo yo kujya kwica abo bantu haramazi ndamwe mfite hano ushatse naguhamazi namwe ukambira niba uyibuka ntawo ababibuka sonde le directeur de prison ariko nkaba ba ruri bikiye babasoma babizimana ba sendege ya bakarinda bantu bankundiye babutsitsi cyore nabarero bari hejuru yacu uwo butsitsi uramuzi na ndamuzi nyine muri shirut yewe ubwo yombaje nuko wari ofisiye nga interanye Ee hari nanga interanya. Nandi kurota. Oya ntabwo uri murota ahubwo. Ega sira cyabita ukozi benshi. Kubyo namwe ahubwo mwahuye mukanekana. Mwese mukora muri serivisi imwe mutaziranye. None uwo butitsi yagize ruhare ki mu kwica bari abanyapolitiki buzizi ubutitse Alphonse butitse baragenda kanyine bakaje ariko ubwo ubona ko waje kubwira surveillance de prison ngo ndashaka kuyumunyururu umutegetsi urumuyobozi wejuru akamukwima donc mwaragendaga mukajya muri prison mukakuwo mushaka bakamubaha ana kwina nima kwi legitier de prison komanda biseruka ubona aragize uruhe ruhare mu niko biseruka na fkhanam biseruka urumva ari mu rwego rwanje rero oya ariko uruhare yagize mu gukiza cyangwa se mu kugirira nabi bari abanyapolitiki hari uruhare yabigizemo biseruka yararenze kuko yarakomeye cyane nyine Nawe yaravugaga rikijana. Yafatanyaga nande kubera ko rizinde hano aravuga ngo yandikiranaga na Serubuga. Ibyo bintu wigeze ubimenya yuko Serubuga cyete otro chose Serubuga. Porque Serubuga uzo kubera ko irete chef d'état major. Eh yari chef d'état major adjoint, chef d'état major wungirije Habyarimana. Okay. Oba Serubuga bari bameze nabo nk'aba perezida bari bameze nk'aba perezida hari n'ibyo bakoraga ndetse Habyarimana atazi bibi hari ibintu bibi bakoraga Habyarimana atabizi ni kuvuze Serge Vrou de France muzehe Hakizimana nagira ngo nongere umbabarire ngo usubize inyuma gatoya waruvuze ngo ba Serubuga hari ibintu bakoraga Habyarimana atabizi akabimenya nyuma nyine Ibyo bintu ni nk'ibikise mpa nk'urugero. Nk'urugero n'ezo ubu la plupart des ministres de Gitarama bagiye bapfa atari Habyarimana utanze urudu. Ari Serubuga uyitanze? Bikava mu gisirikare. Kanono ukamenya iteka ryose ku gisirikare cyahoze kirusha ingufu igisizi. Hakizimana ndagushimiye cyane kubwa aka kanya wahaye ijwi rya Amerika ndagushimiye kure seigneur vugarde toujours bon travail Washington ijwi rya Amerika
uyari Alphonse Hakizimana wari kuri mikoro y'ijwi rya Amerika imusanze twakoresheje ikoranabuhanga kugira ngo tuvugane ku buryo bwumvikana tubifashijwemo na mugenzi wanjye Claude Ganza munyamagana mwabyumvise izo mvururu zari zigamije gukurura umwuka mubi mu gihugu abanyeshuri cyane cyane abatutsi bari rukanywe kugira ngo inkuru tuyive muzi twabatumiriye umwe mu banyeshuri birukanywe icyo gihe yigaga mu ishuri ry'igitwe mu cyahoze ari prefecture agitarama uhitwa Imuhanga yari rukanywe ahunga igihugu ari igaraminuza ndetse akora n'ubushakashatsi kuri icyo gihe cyabanjirije kudeta yitwa Josias Semujanga yanditse igitabo yise Le Récit du Drame Rwandais amateka y'amarurerwa yabwiririye u Rwanda kazi neza ku ijwi ry'Amerika. Wari uhibereye nabivugaga mu kanya uko byagenze warabibonye tubwire uko wabibonye ziriya mvururu zabaye mu Rwanda zateguwe nande ni Kayibanda baziteguye cyangwa se nabandi babikoze. Ndashaka kugaruka akantu gatoya n'ubu nkivuka kandi ka gisakabaye nk'imbarutso muri 72 ngera ni ku itariki ya 20 z'ukwa kane niba nibuka kuko narabyanditse. Radio Rwanda yagize ijambo ry'ibanze ivuga ku bintu byabaga i Burundi ubwicanyi bwabaga i Burundi. Icyo gihe twari n'abana ku buryo kuri twebwe bamwe tutari tuzi ko ni Burundi haba Abatutsi. Noneho bagenda bavuga ngo Abahutu barapfaye noneho abanyeshuri bakikiriza. Kuva uwo munsi igihembwe cya gatatu cyari kitangiye mwumva mu kwa kane guhera tugarutse mu kwa cyenda. Ha dusanga hari umwuka mubi uwo mwuka mubi ntiwigeze ushira kugeza ubwo mu kwa kabiri hagati mu kwa gushira twagiye mu gitondo tugiye muri refectoire tubona liste y'abanyeshuri bagomba bafite amasaha abiri kuba bavuye ku ishuri nanjye nisangamo buri mwaka bagendaga bahera kuri buri mwaka kuva hejuru kugera hasi yagiye gera mu kabiri turagenda nta muntu wavuga ko ari waturiye urwara icyo gihe ndibuka twafashe imodoka n'abahungu batatu twajyanaga i Nyanza kugira ngo subire iwacu ku mayaga ubwo ariko ntabwo twatinze twaheje dufata utuntu turagenda kuko bari baduhaye amasaha abiri ko nyuma y'amasaha buruhaguma ubuzima bwabwe ntibumubaza ariko se mbere y'uko ukomeza bari babahaye amasaha abiri abo ba ni bande ni direkiteri w'ishuri abwiraga ngo mugende ni bagenzi banyu babwiraga ati ni mugire bwangu musohoke abo ni bande hari urupapuro rwanditse ngo abanyeshuri bakurikira babe bavuye ku butaka bwa koleje mu masaha abiri ntabwo byari sinye amaliste kuri buri shuri bayagiraga paro de l'alphabetique donc on a ni dare anonyme icyo giye ndivuka muri basaha abiri kwahise nge ndundi mugabo ndundi musore twiganaga tujya kwa directeur kuko yahise atubwira ngo baze baduha amafaranga yacu tugende noneho turamubaza tutese mutwiruka ni iki twakoze iki umunyamerika Gilson areba hasi aratubwira ngo ni ibibazo bya politike bitamureba turamubaza tutese twebwe ko turi abana yari afite imyaka 16 na mugenzi wanjye naze kuvuga izina yari afite 17 politike dukora ni iyihe noneho akuru ubwanwa agira isoni ati nimugende kubera ko bashobora kubamerera nabi ntacyo nabafasha baduha amafaranga yacu yari asigaye y'umwaka turagenda y'igihembwe nuko twavuye aho abajya ku Kibuye bafata imodoka igenda ajya ku Rwanda abandi bajya igitarama abandi nuko dutandukana dutyo ntitwongeye guhura wumvise na Hakizimana Alphonse wemera yuko yagize uruhare muri izo mvururu wigaga mu by'Imana ariko se wowe mu bushakashatsi wakoze wasanze arinde utungwa gatoki udahereye cyane ku byo Hakizimana avuze n'uwavuze wowe wasanze arinde koko ikintu cyantangaje navuga naheraho kuva icyo gihe muri 72 hera wabonaga ko hari nk'ubutegetsi bubiri hari ibintu byakorwaga bitavugwa
ingabire byo kwirukana abakozi ba leta kwirukana abanyeshuri byose byakorwaga dufasano ni cyo giye mu gitabo kuko ntari narabona ubuhamya ndavugaga ko ari filote yabikoraga nyuma yaho bitabo byinshi byarasohotse bibyerekana nizo nubwo buhamya buhari ubona Kayibanda ubona ko ubutegetsi bwe bwari bugeze kure ni conclusion nakize kubera ko abasirikare bashaka kumukorera kudeta ndikubera iki ndabyerekana ko icyo gihe abasirikare nyuma yaho bakanyarengwe baburegeya yabereje kujya gutegeka amashuri bagaruka baza nyuma muri mu kwa karindwi baje gutegeka nuko buriya ngo navuze muri icyo gitabo ko inkoni ijya ikubise mu kebu yirenze urugo nyuma repubulika ije ubutegetsi bwariho buvuyeho Kayibanda yananiwe gushyiraho repubulika repubulika ni ukuvuga iki ni ubutegetsi bwa rubanda rwose nta muhutu nta mututsi nta mutwa icya kabiri hari amaparti yo muri opozisiyo yari yaragumye nkuhanga inari radeli muri 63 inyenzi ziteye abo barideri basigaye babwana kweri ba bandazaro barwagasana bari barajuwe roje politiki bari baremeye kuba abantu bakore batavuga rumwe na leta ariko bakorana mu nzego za leta bose arabica abaciri urubanza muri 65 pariti parmehuta ya pariti uniki na porosoma abo tose babahamwe muri 69 abo ba elite z'abahutu basubiranamo ibyo bise guta umurongo babica mu mpaka abo muri noro nambonye umutwe wabaye premier president noneho batangira gusubiranamo ubona rero ko ukurikiye ibyo numvise noneho nyuma ubona ko abasirikare kugira ngo bamu 72 wabonaga ko hajemo ya disikuru yo kugaruka ku batutsi ari kubona ko hari abandi bashaka guteza imvururu mu gihugu nkeka ko biriya by'imvururu numvise na témoignage ya André Sebatware wari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu ubutegetsi bwari bunaniwe atagibasha guhagarika imvururu ariko niba bwarananiwe bwarananijwe uko nkeka ubona ko hari nka indi pouvoir occulte arrive yo kudestabiliza ubutegetsi ku buryo Kayibanda atarakibasha guhagarika ziriya mvururu zitangiye icyabaye mbona ahubwo kibi cyane ni uko bashatse guteza imvururu zituma birukana abakozi b'abatutsi birukana abanyeshuri b'abatutsi birukana abaganga birukana iki kugira ngo bibe impamvu yo gufata ubutegetsi ariko ibindi byose wabonaga ko ari ni nk'abo iyo nise pouvoir occulte niyo yabiteguraga kubera ko Kayibanda atarakibasha kubikora ikindi wibuke ko Kayibanda bamukuyeho yagombaga guhindura nanone manda ubundi zari manda ebyiri yaragiye kwiha noneho manda indeterminée urumva rero icyo nshaka kwerekana ni ukwerekana uburyo Kayibanda yaguye mu mutego nawe ubwe yateze kubera ko yaza kuba yara respecte constitution akareka amaparti d'opposition agakora abakora kudeta yende bari kuyikora ariko ntabwo bari kubona legitimite ku bantu bose mwarimu Joseph Asese Mujanga ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye Ijwi ry'Amerika murakoze Washington Ijwi ry'Amerika abantu bakomoka mu karere kamwe barafashwe bafungwa amaherere bakorerwa iyicarubozo barapfa imirambo yabo ntiyaboneka leta y'u Rwanda yemeye ko abapfuye bari mu maboko yabo igihugu cy'u Rwanda kiriho kizahoraho umwenda ufashwe na leta runaka wishyurwa na leta yisimbuye amasezerano yasinywe yubahirizwa uko yakabaye Jean-Claude Hodadi ni umunyamategeko ariko akaba n'impfubyi inkurikizi za kudeta Jean-Claude Hodadi kaze ndeza ku Ijwi ry'Amerika murakoze cyane nanone Venuste kutuha ikaze turabashimiye rwose ibiganiro mukomeza gutambutsa none biriya byabaye amategeko
abivugaho iki nubwo habaye urubanza rukarangira ntago twajya mu mategeko menshi wenda uko amategeko abyita nta ushidikanya ko ubona ko ari ibyaha byibasiye inyoko muntu ariko burya kuvuga ngo inyoko muntu ibyaha byibasiye inyoko muntu ni bigari cyane kuko ntago twakwinjira cyane mu madetaye kuko hari amakuru menshi tubona tutarabona ariko wenda ubwo nyuma byazinjirwa mu madetaye ariko ni cyaha kibasiye inyoko muntu ariko by'umwihariko kitareba byonyine ari amazina agenda avugwamo yababigizemo uruhare gusa iriya ni leta yubona ko eta majoro y'igihugu ariyo ibirimo igihugu kibirimo kibiyoboye buriya ni icyaha cya leta mu gifaransa bavuga crime d'etat ni icyaha cy'igihugu ni amateka ni ubwo kiba kinjije mu cyaha cy'igihugu ikaba ari crime contre l'humanité numva nagarukira kuri iyo qualification ibindi ni detaye muri za procedure gikurikiranwa gite n'indi gikurikirana ntago ntekereza ko ubu ngubu nabibonera akanya gahagije ariko na leta yariho icyo gihe ndavuga leta ya Perezida Habyarimana icyo cyaha yarakemera ivugaga mu kanya yemeye yuko abantu bapfuye bari mu boko yabo ndetse baza no guhabwa ibyo bise impozamarira mbese twavuga yuko ibyo bintu bihagije ubwo leta yemeye icyaha ku rwego rwacu twe turacyafite amatsiko menshi turacyafite icyunamo turacyashima abavuga turacyashima abatanga amakuru ariko hari ibindi bya icyaha cya leta nk'uku kiba ari icyaha kiri drode sociale kuko kiba cyahungabanyije n'abaturage leta ubundi yagombye kuba hari igira iki kivugaho yemwe ibi birenga leta burya biba ari icyaha cy'isi muri rusange na gikwiye kuba kivugwaho gikwiye kugira umurongo gihabwa gikwiye kugira uburyo n'abanyarwanda bakimenya ariko burya ni leta ibigiramo uruhare kugira ngo abanyarwanda bakimenye kuko bitanga amasomo hamaze iminsi havugwa ahantu noneho hazwi umuntu ashobora kudoma hazwi havugwa ko ariho hashyizwe imibiri y'ababyeyi banyu niki muteganya kuba mwabaza leta ngo ibafashe ku buryo ejo cyangwa ejo bundi mushobora kuzahagera mukahunamira mukahashyira urwibutso rw'abantu banyu mwabuze twe kugeza uyu munsi turacyatatanye buri muntu mu gahinda ke buri muntu n'amatsiko ye muri ano makuru tugenda tubona kuvuga ngo twasaba leta ahari ngira ngo ibiganiro birangiye tuzaganira twumve icyo twasaba ariko wenda na leta irabyumva ngira ngo buri wese abayumva ibiganiro buri wese uwo bireba abakwiye kugira icyo akora ariko twe by'umwihariko umbajije nkanjye ngenyine nge nzahaguruka nge kureba aho hantu ariko nkatwe muri rusange dukomoka kwaba babyeyi nta buri wese arakihugiyeho uwo duhuye turaganira tuti wabyumvise ntago dufite rero organization yatuma tuvanga tuzasaba iki ariko turizera cyane ko leta nkeka ko ibyumva niyo buriya yazabigira muhimbaraga ariko twe natwe tuzakomeza dutekereze ngo byagenda bite Jean Claude Hodari ndagushimye cyane kubwa kakanya wahaye ijwi rya Amerika yego ngenda bashimiye cyane ijwi rya Amerika rwose ntituzahwema kubashima mukomereza aho rwose namwe muri gukora igikorwa cy'ubumuntu ikiganiro twari twabateguriye kuri uyu mwanya ni hano gihagarariye hamwe na Etienne Karekezi wagihagarariye na Claude Ganja mu Nyamagana wafashije kugitegura mbashimiye mwese kuba mwumva ijwi rya Amerika buri munsi kandi muri benshi mwari kumwe na Venuste Nshimimana murakarama